Ngiye kubasuhuza bakunzi ba Jehovah Nisi Choir. Uyu ni umwanya wo kubagezaho ikiinabutumwa yateguwe na groupe yitwa Amamaza Yesu Group ikorera muri Jehovah Nisi Choir. Hanyuma iyi kinabutumwa ikaba ifite intego yo kwerekana imbaraga z'Imana. Hanyuma turabasaba kugira ngo umwanya ukurikiyeho mukurikirane ubutumwa buri muri iyi kinabutumwa, kandi turizera yuko muri bunezerwe, murasanga ari ibintu byiza cyane. Imana ibahe umugisha. Mbega urugendo mana, kugenda ku igare ntabwo nujya gukoresha igare, nzagendesha imodoka yanjye tu nta kandi. Rucyahana we. Komera komera. Amahoro ni amahoro. Muraho muraho. Komera komera. Yesu nashimwe. Yesu ahimbaze. Amakuru amakuru. Amakuru ni Umaze meza. iminsi uba hehe? Akazi karantwaye dore ndahuze ndi mu kazi. Nahoze pe. Ese nagushatse nakubuze sinzi ukuntu byagenze. Se warambuze. Nakubuze. Ariko ntacyo, uyu munsi turabonanye, Imana ishimwe. Nawe ndabona nta kintu ubaye ariko Imana Ntacyo yakugiriye rwose, Imana neza. yagize neza. Ariko rero ari cyane nkawe rwose nari Imana yahinduye amateka. Yewe se. Iriya Mana twasenze. Nushaka ko tuyiha icyubahiro. Imana igira neza, Imana icyubahiro ni niyamamare icy'Imana. rwose. Ntako itagize. Erega ndetse ntabwo amasezerano Imana yampaye yibuka. Ndayibuka Yabibwiye rwose. byinshi yampaye. Ubu ngubu ibintu nagezeho. Mfite amakamyo, mfite amashyo, ibintu byose mbega Imana yambwiye ndabifite. Ntihabwe icyubahiro rwose. Amafaranga yo ni menshi ntabwo Uba ufite amakamyo, ufite inka, ufite amasambu, ufite ndabibona da, ni byose ntabyo wari ufite mbere. Uretse gato. Yego ndaje, hari ahantu naciye gatoya, turabonana mu kanya. Yewe ndabona bampamagaye ku kazi rero turasubira ariko Urirukanka ariko. Ndagiye nyine. Ntabwo wagera na Ku kazi bari kumpamagara. Kafata se? Nk'umuntu twabanye, nk'umuntu twasenganye, ntabwo nakuburira agafata. Imana ishimwe rwose. Imana niyamamare, nihabwe icyubahiro, niyamamare rwose. Reka nze ndebe ikintu nakumarira nawe uze kunywa icyayi. Komera komera. Icyo cyiza cyo gusa ubundi Imana ihabwe icyubahiro rwose. Imana yagize reba amafaranga sha. Ngaze nguha amafaranga ugende unywa icyayi. Ayo yose nayo mpaye. Ayo yose nayo Ayo yose nayo icyayi. Ugende unywa icyayi umenye yuko Imana yangiriye neza. Imana yarashimye. Ndebe iki cyayi rwose. Ayo yose ni icyayi. Ngaho reka nkureke buriya tuzasubira. Yewe Imana iguhe umugisha. Imana rwose iguhe umugisha, igukubire. Nta kibazo rwose kandi murakoze. Imukubire imukubire. Aya ni amafaranga. Aya ngaya se njyewe nyashatse ejo sinaba nayabonye. Aya ngaya. Aya ntabwo ari amafaranga gusa, aya ngaya nanone ntabwo nabitindaho. Aya ngaya nta n'atanavuyemo arabitike injyana mu bapfumu kugira ngo ibyo byose afite abibure. Ikindi aya ngaya ni amafaranga agomba kuzamubuza amahoro nta n'ayanjye ishyizeho. Nuko bimeze. Haleluya. Amen. Tunezerewe, turi mu mwanya mwiza Imana yatwemereye kugira ngo tuze gusenga. Haleluya. Turi mu mwanya wo gusenga rero, nagira ngo mbasabe kugira ngo muze tubanze duhimbaze Imana yacu. Haleluya. Mwigire hino muhaguruke tubanze tuhimbaze Imana kuko yatugiriye neza. Haleluya. Imana ishimwe. Thank you. gutya: "Nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha ntareke ingeso ze, ukiranirwa areke ibyo yibwira." Imana ishimwe. Haleluya! Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, kandi mumwambaze akiri bugufi. Atubwira ngo umunyabyaha ntareke ingeso ze, ukiranirwa areke ibyo yibwira. Uri kubyumva ijambo ry'Imana? Ukiranirwa areke ibyo yibwira, agarukire Uwiteka, nawe aramugirira. Agarukire Imana yacu, ntizamubabona. Ijambo rigakomeza ritubwira ngo ibyo twibwira ntabwo ari byo Imana yibwira. Ntabwo ari Imana yibwira. Inzira zacu twebwe abana b'abantu ntabwo ari kimwe n'iz'Imana. Oh, haleluya! Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ibyo yibwira tutibwira twebwe. Imana muyongere icyubahiro. Mwegere hafi gusenga Imana, mupfukamire iyi Mana, tuyisenge, tuyisabe imbaraga, kuko ijambo riratubwiye ngo tuyishake bigishoboka. Dushake Uwiteka bigishoboka kabonwa, tumwambaze tugiye gusenga Imana. Urakoze Uwiteka Mana yacu, turagushimye. Ijambo ryawe riratubwiye ngo tugushake bigishoboka kubonwa, tukwambaze ukiri bugufi. Ni ukuvuga ko hari igihe bitazashoboka. Dushoboze tugushake. Urakoze Mana, uduhereze imbaraga kandi dushoboze gukora umurimo wawe. Urakoze, urakarama, izina ryawe niryubahwe. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen, amen, amen. Mbega amateraniro y'uno munsi, Mana we, yararyoshye ukuntu byari bimeze neza! Ariko se ko mperutse chéri wanjye duhanye gahunda ko turi buhurire hanze nkagira icyo mubwira, nane namukumbuye, ko ndi kubona atinze, ntabwo nzi uko byagenda. Nguye. Chéri. Ndamuzi karame. Wari wambuye. Komera cyane, chéri wanjye. Komera cyane. Amakuru yawe? Ni meza. Umeze neza se? Nari ngukumbuye, meze neza, ndashima Imana. Ntabwo wabyumva. Nawe ndabona ukeye ku mubiri no ku mutima. Njye nari ngukumbuye, noneho ntabwo wabasha Nari ngukumbuye kubyumva. rwo gupfa, nararaga nkurota, nari narabuze amahoro. None se kuki watinze kandi Nyine twari twari turi mu twahanye nama gahunda? mu rusengero, twari twasigayeho gato, twabonye ko twagize n'ibihe Musigaye mu byiza kanama? munsi ko. Oh, nari ngukumbuye ariko ndakubonye. Imana ishimwe Umutima kuko wanjye tubonanye. uruhutse rwose. Nanjye ndumva nduhutse cyane, chéri. Ubu rero reka dutahe, dore amateraniro arangiye bwije, tubashe kugira igihe tugerera muhira, tuzongera tubonane. Ni ukuri. Akoze cyane. Yego, Kandi ndagukunda. Ijoro ryiza. Yego nawe. Yego. Rukundo. Komera. Nuko watinze, watindiye. Nari natinze, twasigaye mu nama hariya ku Oya, rusengero. wibesha. Ni ukuri pe. Uriya mutipe se nabonanye? Uriya se ese burya uzi n'Imana? Kagira inkuru. Cyane twasengeraga cya gihe kuri wa munsi, turara turira tubaza Imana, Imana yarasubije. Burya yarasubije. Uriya yari chéri wanjye, ni umukunzi Uriya ni wanjye. chéri wawe? Twari turi kumwe, Nawe twari tumaze yego, ubonye ari mwiza. Ni ukuri Imana yarasubije, duhe Imana icyubahiro. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ariko nawe utegereze wihanganye, Nibyo. ntuve mu masezerano. Oya, rwose Nawe Imana sinabikora. izakugirira neza. Buriya ibirimi byanjye birimo Ibirimo nawe biraza. uri kubizamo, ejo bundi nawe uzaba wampaye igisubizo cyiza. Nzakiguha rwose, Aho rero gutegereza. ndabona amasaha yagiye, reka dutandukane tujye mu ngo, ubwo tuzasubira nyine ku wundi munsi twaje gusenga. Ubwo nyine tuzongera nituza Tuzongera. gusenga, nta kibazo. Ngaho ibihe byiza, nshuti yanjye, kandi ndagukunda cyane. Nanjye nuko ndagukunda. Imana iguhe umugisha. Cyane rwose. Bye. Aha. Uranyumvira ukuntu azanyirata ngo chéri, ngo mwiza, ibicisi umve. Uzi ko nibutse hari umupfumu ngo witwa Rusangano, ngombe njeyo ntanga ibyanjye byose, ariko uriya musore ntazamuntware. Urabona ngo kantware umusore, uriya musore ni nanjye nakunze cyane, ninjye namukunze rwose, none aramuntwaye kandi ari we mubi. Ngombe mugendereye, nzamugendera, ahubwo nzajya kubaza ujya mupfumu witwa Rusangano. Reka ngende kuko nzajyayo byanga byakunda. Reka ngende, ariko nzajyayo. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Turacyari mu mwanya wo kuba imbere y'Imana. Umuririmbyi aravuga ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure, aratambuka akatambuka agakomanga ku mutima. Bene data rero, muri aka kanya nubwo turi mu mwanya wo gusenga, ariko Imana ndumva nyemeza ko hari abagiye kuducika batuvemo. Ugiye kujya hehe? Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo umuntu udakurikiza imigambi y'abantu, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakora. Ubwo mugiye hehe? Mugarukire aho. Imana nibagarure pe. Imana nibagarure. Koko mwagarukiye aho. Imana bagarure rwose. Uwiteka Mana, rengera izi ntama zawe. Abafite mu mitima imigambi yo gusubira inyuma, turabakweretse Mana. Uwiteka, turabakweretse, wabagaruza umurunga w'urukundo. Dore bari gutana bagenda, ariko Uwite turaguhamagaye kugira ngo abo bantu barindwe nawe, uzongere ubagarure kubw'imbaraga zawe. Urakoze, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Tatu. Negeze icyo gicaniro madamu, negeze icyo gicaniro. Abakiriya barabuze, abakiriya ko batakiza bakuramye. Mutubarize, mutubarize, mutubarize. Mukomeze, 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 muze, mukomeze. Komera, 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 komera. Aragenzwa n'iki? Urabona hari umuntu ashaka ava ku isi, ndashaka ko ava ku isi. Nagira ngo mundebere, mumbarize abakuru rwose ava ku isi. Kiramo hano, kiramo hano, kiramo, kiramo, kiramo. Jya vuba, jya vuba, jya vuba, jya vuba, jya vuba, jya vuba, jya vuba. Ndabona ari umusore, ni umusore, ni umusore. Yewe, tumukorera iki? Tumukorera iki? Nimumwice, nimumwice. Ugomba kuzana abakurambere. Reka nkubarize. Mbariza, mbariza. Ugomba kuzana inka yacitse umurizo kandi igendesha amaguru abiri. Utabibona umuvumo kazagukurikira. Ugomba kuyibona. Ikindi kandi ndabona hari amafaranga yaguhaye. Ugomba kuzana amafaranga 10,000, tukamuvuma. Wutishe, wutishe, wutishe. Ngaya. Wutishe turano, shyira hano, shyira hano. Ndabona yuzuye, ndabona yuzuye, ndabona yuzuye, ndabona yuzuye. Bakurambere, bakurambere, mugire icyo mumufasha we, mugire icyo mumufasha, mugire icyo mumufasha. Uzabona azagwa mu nzira, azaba ari mu nzira, niho tuzamufatira. Ihute, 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 ihute. Kuno mukorera wa mugore we, ntabwo uzi gucanira. Cana vuba, cana vuba. Wicanire se. Kurata mudamu. Aho ni sawa, abakurambere. Ibyo barabyumva neza. Abaha mwiriwe. Komeza mko, komeza, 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 komeza. Bagenzwa n'iki hano? Nanjye hari ikibazo cyari kinzanye. Hari umukobwa w'inshuti yanjye ashaka kuntwara umugabo, ariko ndagira ngo mubigenze neza, umugabo ntazamuntware, ari njye nzamushaka. Amafaranga rwose nashaka pe. Ayo mafaranga rero, ariko abakurambere hari ikindi ugomba kuzana igikeri cy'umuhondo hano, kugira ngo gifite n'ibara ritukura, umuhondo n'umutuku. Ugomba kugishaka da, ugomba kugishaka kandi ukakizana kuwa gatatu, ugomba kukizana hano nkagira icyo ngufasha. Hanyuma shira hano, java java java. Aka gati rero ni mu munsi mwahuye, uwo mukobwa uzagende, ni wa musuhuza ukamusige. Fata fata fata, fata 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 fata, uzakamusiga hanyuma ihute, genda rero, uzagaruka uze kubigura, yihute. Ihutise. Nga ndeba akaririmbo kamaze iminsi kagezweho ya ni akahera apo aba nkihorere nako. Ah, nananiwe ndukaga sindagerayo ryari Imana yanjye, ariko ndihangana nkomeze ngende, amaherezo ndagerayo. Mpamagara chéri wanjye numve yuko ameze neza. Apo ni nimero kopodera banza akiri mu masengesho, ariko amaherezo ndibuze kumufatisha nanongere nyicishemo numve kwicamo. Ah, ni nimero kopoze, ndamubona bigenze gute we. Nananiwe rero, ndagerayo ryari koko yo. Mbega ari umunaniro ra. Ni ibiki bifashira? Komera, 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 komera. Habaye iki? Mufashe, mufashe, mufashe. Turakwica. Mufashe. Mufashe tumujyane muri ba banyamasengesho. Uyu munsi turakwica, uyu munsi turakwica. Mufashe. Uyu munsi turakwica mudakwiye. Abo ni bande bafashe? Abo ni bande bafashe? Abo ni bande bafashe? Abo ni bande bafashe? Turakwica. Turakwica, turakwica, uyu munsi turakwica. Mu izina rya Yesu, mu izina ry'imbaraga n'ubutware, Mwami Yesu, uwiteka uri hejuru y'amahoro musenge. Mana, wavuze yuko tuzasaba cyose tukizeye tuzabihabwa mu izina rya Yesu. None rero muri aka kanya muri mu mwanya wo gusenga mu izina rya Yesu, twirukanye imbaraga mbi zose, dutesheje agaciro mu izina rya Yesu, tuvunaguye amacumu y'abapfumu n'abakonikoni mu izina rya Yesu, tuyatesheje agaciro, tuburijemo imigambi y'umwijima, tuyitesheje agaciro, tuhamagaye imbaraga z'Imana kugira ngo ziboneke kuri we mu izina rya Yesu. Tumusabiye ubuzima buzima, mutubwire mwaturutse Hari umupfumu yatwohereje. Ngo mugire gute? Ngo tuze tukwice. Kubera iki? Muramuhora iki? Turagahora yuko ngo kakize, ugafite amashyi, ugafite imitungo myinshi, none yadutumye ngo tuze tukwice. Ntabwo mumwica mu izina rya Yesu. Mutubabarire dusubire. Musohoke mugende. Musohoke mugende. Twagiye. Musohoke mugende. Twagiye. Mu izina rya Yesu. Twagiye. Turatwitse turakongoye. Mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana, tumushyizeho uburinzi bwawe. Reka imbaraga zawe zimubeho. Kandi uhereye uyu munsi, reka abadayimoni bamutinye mu izina rya Yesu, kuko yamenye izina ryawe. Urakoze kuko mba gusenga, turagushimye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Gusenga Imana ifite imbaraga, Imana ikiza, Imana itabara, Imana ishimwe. Amen. Bene data rero, umwanya nk'uyu Imana ikoze ibitangaza kuko ikijije uyu wari watewe n'iriya myuka mibi. Imana dukorera ishimwe kuko imukijije. Haleluya! Yacu ifite imbaraga, iratabara, Imana ishimwe. Imana dusenga irakomeye. Muri aka kanya rero mwambare imbaraga kuko urugamba rurakomeje, urugamba rurakomeje. Ibyari byishe uyu mwene data wabanje kwiyoberanya, umwanzi akamurasa, Imana imishuriye aho byaturutse. Mwambare imbaraga rero, tujya gupfukama dusenga Imana itwambike imbaraga kuko tugiye ku rugamba. Aho byaturutse umwuka aratuyobora atugezeyo. Tubisenge, tubiture, dupfukame, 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 dusenge, dusabe imbaraga tujye ku rugamba. Data wa twese mwiza, ni Imana iki? Ni Imana ifite ububasha n'ubushobozi. Tugusabye imbaraga, twebwe ntacyo twakwigezaho, ariko turi kumwe nawe byose birashoboka. Ngwino ugendane natwe, watubwiye mu izina rya Yesu, ubane natwe ukore imbaraga. Ushoboze Mwami umurimo wawe. Ugendane nawe. Mu izina rya Yesu. Ugendane nawe, ugendane nawe, ugendane nawe. Haleluya. Imana mu ijuru ihimbazwe. Turabizi ko ufite imbaraga n'ububasha n'ubushobozi. Tugiye kugendana nawe, turagushima. Amen. Amen. Barakukiranuka tugende, Gukiranuka tugende, barakukiranuka tugende, gukiranuka tugende, twambare tugende, twambare gukiranuka tugende. Twambare tugende, Twambare gukiranuka tugende, ye twambare tugende, twambare gukiranuka tugende, ye twambare tugende, twambare gukiranuka tugende, ye twambare tugende, Twambare gukiranuka tugende. ye twambare tugende, Twambare gukiranuka tugende. ye twambare tugende. Twambare gukiranuka tugende. Hari imbaraga z'imizindi mu maraso ya Yesu, hari imbaraga z'imizindi mu maraso ya Yesu. Hari imbaraga z'ibiri Haleluya! Hari imbaraga z'imizindi mu maraso ya Yesu. ye, hari imbaraga. Gatatu. Abakurambere twatambiriwe. Abakurambere. Komeza, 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 komeza. Kabyina neza, kabyina neza rwose. Ariko se mada, abakurambere bashimye. Icara nkubwire, icara tuvugane. Ese ba bantu ko batazana amaturo, baragira ngo abakurambere barakarira, baragira ngo barakare, barihera. Barabuze abakurambere bari barakaye. Kugarutse wenyine. Nyuma ya naje umukobwa. Mubanguke, mubanguke. Musanze rero twatimo. Twatimo turahimbaza abakurambere. Twatimo turatanga imbuto. Muhaguruke, muhaguruke, mutambere abakurambere. Hanyuma rero ya maturo yanyu abakurambere barashimye, ya nka yageze hariya mu cyaro, nawe cya gikeri cy'umutuku n'umuhondo cyahageze, mada wakibitse, ubwo wakibonye rero. Ariko rero ubwo wakabonye buriya Mu maraso ya Yesu hari imbaraga z'imizindi. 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 Mu maraso ya Yesu hari imbaraga. Mu maraso ya Yesu hari imbaraga z'imizindi. Yeah, hari imbaraga Imana ifite ubutware, Imana ifite ubushobozi. Tuzi ko mu maraso ya Yesu harimo imbaraga. Niyo mpamvu akanya nk'aka dusenye mu izina rya Yesu, dukubise hasi mu izina rya Yesu ibi bikoresho bya Satani turamenaguye mu izina rya Yesu. Imyuka mibi mu izina rya Yesu turayirukanye, turashenye, turatwitse, turarituye, turarituye, turarituye. Kubw'imbaraga zawe turagushimye, garagara ukomeze gukora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu, amen. Imana twizeye ifite imbaraga, ifite imbaraga, ifite imbaraga. Ibyo mwiringiye ntabwo ari Imana, ntabwo ari Imana. Niyo mpamvu tubasaba kugira ngo mwiringire Imana ifite imbaraga wenyine. Kuko izo mana mwiringiraga nta mbaraga zifite. Turi kubabwira Imana yacu, namwe nimuhinduke, muhindukirire iyi Mana twizeye, kuko niyo Mana ifite imbaraga, niyo Mana ifite ubutwari, niyo Mana ifite ubushobozi, ibasha gukiza ikabigaragaza mu izina rya Yesu. Iyi Mana twizeye niyo tubabwiye, kuko yatuyoboye kugira ngo tuze gusenya. Niyo mpamvu tubasabye kugira ngo namwe mwemere muzane ibyo mwakoreshaga tubitwike, kandi mwihane, nimwihane. Tubasabye ko mwakwihana namwe mukakurikira uyu mugabo twizeye ufite imbaraga ziri hejuru y'imbaraga zanyu. Imana nishimwe, amina. Yewe rwose ndihana rwose, narindi umupfumu, narogaga, nicaga abakozi b'Imana, natangaga uburozi rwose. Imana yo mu ijuru imbabarire, dore ibi byari ibikoresho nari nabaye ikibate cya Satani rwose. Ndiyambuye, niyambuye ubushwambagara, nanjye mbonye ko hejuru y'Imana hari imbaraga rwose. Muze mubitwike, madamu nabereke ibindi rwose. Imana imbabarire, namwe mumbabarire rwose. Madamu umupfumu, zana ibyo ngibyo Nanjye rwose nabihane. Imana imbabarire, nafatanyaga n'umugabo wanjye kwica ubwoko bw'Imana. Babasabye imbabazi rwose, kandi namwe mu bwoko bw'Imana mumbabarire. Imiti nazanaga umugabo wanjye aho njye nyigifite ndayibazana yose muyitwike, ndetse n'ibi byose nanjye ngazanywemo rwose mubona Ibyo yuko bikoresho bya nakurikiye Satani byose Umukiza. mubizane tubitwike. Ihane nawe. Nanjye ndihana Imana mu gihe Ihane. Mbabarire narishushanyije mu murimo w'Imana, mu buririmbyi nkaya nishushanya. Nashatse kugambanira umukozi w'Imana twaririmbanaga. Rwose ibi byose nibyo kwa Satani bari baranyambitse, nanjye mubitwike rwose. Ndihanye, Imana imbabarire, kandi no kwishushanya nabyo ndabyihanye, ntabwo nzongera. Imana muje imbabarire rwose, no kugambanira abakozi b'Imana ntabwo nzongera. Imana muje imbabarire, namwe mumbabarire. Imana ikubabarire. Birababaje kwiyoberanya bigatuma ukora ibyo byose, ariko kuko Imana ikicaye ku ntebe y'imbabazi irakubabarira, ariko ntuzongere. Imana mubabarire, mubabarire. Nanjye nsabye Imana imbabazi. Nakoze umurimo w'Imana nishushanya, ishyari ryankoresheje byinshi bituma njya mu bapfumu kugambanira umukozi w'Imana, muhora ubusa ngo ni uko yabonye chéri mwiza, bituma mugirira ishyari. Imana imbabarire, kandi nawe namubonyemo hano ambabarire, namwe musabe Imana imbabazi. Imana iguhe imbabazi yanjye kandi gukomeze, ntuzasubire mu byaha ukundi. Ntukongere gusubira inyuma ukundi. Dore rwose madamu nafashe, duterure bino bintu mubigene, mubitwike. Hari imbaraga zimira rwose. izindi mu maraso ya Yesu, hari imbaraga zimira izindi mu maraso ya Yesu, hari imbaraga zimira izindi mu maraso ya Yesu, hari imbaraga zimira izindi mu maraso ya Yesu. Yego we, hari imbaraga zimira izindi mu maraso ya Yesu, hari imbaraga zimira izindi mu maraso ya Yesu, hari imbaraga zimira izindi yego we, mu maraso ya Yesu, hari imbaraga zimira izindi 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 mu maraso y'Umwami, hari imbaraga zimira izindi mu maraso ya Yesu, hari imbaraga zimira izindi mu maraso ya Yesu, hari imbaraga zimira izindi mu maraso ya Yesu, hari imbaraga zimira izindi mu maraso y'Umwami, hari imbaraga zimira izindi mu maraso ya Yesu, hari imbaraga zimira izindi mu maraso ya Yesu, hari imbaraga zimira izindi mu maraso ya Yesu. Urakoze Imana, turagushimye kuko mu maraso wawe Yesu harimo imbaraga zo gukiza. Turagushimye, ni wowe wongeye kugarura intama zawe zari zaravuye mu rwuri, ariko Mwami ndagushimye kuko wongeye kuzigarura. N'ababihanye Data, ubakure mu gitabo cy'urupfu ubandike mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze, urakarama, turagushimye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana icyubahiro. Icyubahiro ni icyubahiro n'isi yose. Imana ishimwe cyane. Imana nishimwe kuko ibababariye. Bene data, mwari mwarishushanyije musubira inyuma, ntimukongere gusubira inyuma ukundi, ntimukongere kwishushanya. Ntabwo tuzongera. Imana ibababarire, kandi rwose ifite urukundo rwinshi. Kandi namwe mwihanye uyu munsi, ku cyumweru muzaze gusenga, ndetse muze mukurikire inyigisho z'abakurikiye umubatizo, mujye mu bana b'Imana. Imana ibagirire neza, Imana ibarinde. Murakoze.